reka tugushimire ukomeje kuba natwe kuri Sanzure TV YouTube channel yacu kandi yanyu turageza amakuru ibivugwa haba mu Rwanda no hanze yarwo twibanda ku ngeri zitandukanye z'amakuru atandukanye ko tukabageza amakuru badasanzwe rero tudatize inshuti yanjye mbafitiye agakuru kari guca ibintu hano mu mujyi wa Kigali mu by'ukuri n'ibintu bitabaho umupasiteri afashe mu mashati umupolisi biteye ubwoba pasiteri rwose urahangaha harasekeje vrema tubari mu karere ka Kicukiro rero tukakubwira ngo nimba utarakora subscribe uri murahomba rwose amakuru nk'aya ngaya utakurahanda rero n'umuyobozi w'itorero Amazing Grace yatawe muri yombi akurikiranyweho gushaka gufata mu mashati umupolisi ubwo itsinda rishinzwe kugenzura insengero ryari rigiye kumubaza wamuhaye uburenganzira bwo guteranyiriza abakirisitu mu rusengero rutujuje ibisabwa abamwe rero mu batuye mu murenge wa Kanombe batanze amakuru ko zimwe mu nsengero zari zafunzwe kubera kutuzuza ibisabwa zongeye ngo zigafungurwa urusaku rwazo rukaba rwababuzaga amahwemo rero kuri iki cyumweru tariki ya 24 z'ukwa gatatu itsinda rishinzwe kugenzura insengero ririmo n'abashinzwe umutekano byagiye kwikorera ubugenzuzi risanga itorero ryitwa Amazing Grace rikorera mu rubirizi ryarihaye uburenganzira bwo kongera gufungura umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali yitwa CIP Goretti Umutesi yavuze ko umuyobozi w'iri torero witwa Rwayitare Patrick yarwanyije inzego zishinzwe umutekano mu magambo ye yagize ati bamubajije wamuhaye uburenganzira bwo gufungura aho gusubiza ahita afata mu mashati umupolisi yarwanyije inzego zishinzwe umutekano ahita atabwa muri yombi ubafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kanombe Sayipiro Umutesi yakomeje avuga ko ibyo uyu mupasiteri yakoze ari ukwigomeka ati yigometse ku buyobozi kuko yarenze ku mabwiriza yatanzwe n'umujyi wa Kigali arangije agerekaho no kurwanya inzego zishinzwe umutekano yakomeje agira inama abapasiteri bafite insengero zafunzwe kuzuza ibisabwa bakabimenyesha itsinda rishinzwe ubugenzuzi rikajya kureba ko ibyo byasabwe babyujuje bagafungurirwa ariko kuko uziha uburenganzira bwo gufungura nta kabuza azabihanirwa mu mpera z'ukwezi kwa Gashyantare ni mu kwa 2018 nibwo ubuyobozi bwafashe icyemezo cyo gufunga insengero zitujuje ibisabwa ku ikubitiro mu mujyi wa Kigali hafunzwe izigera kuri 714 mu nsengero zafunzwe harimo izo ubuyobozi bwasanze zikorera mu kajagari izikorera mu mazu yo guturwamo iziri hagati mu ngo z'abaturage zidafite ubwiherero izitagira aho guparika imodoka n'ibindi byinshi ngira ngo ibyo twagiye tubibagezaho rero uyu mupasiteri yatawe muri yombi ari kurwanya inzego z'umutekano biteye ubwoba ni ibintu bitangaje frema ni ibintu bitangaje rwose aho umupasiteri yiha gufata mu mashati umupolisi ntabwo byari byoroshye niwe muguma nangira ku bacu wa YouTube ni Sanzure TV urabona ko mbagezaho amakuru ma mutakura handi amakuru yanjye nakagaruka weho kandi subscribe nimba utarabikora ndaje mu kanya nkugezaho indi nkuru nayo rwose uraza guseka wihirike ibintu mba mbafitiye ntibisanzwe yabana turi kumwe rero inshuti zanjye ndabakunda ntimukantenguhe rwose urumva uyu mupasiteri arasekeje ngira ngo nawe wagira icyo ubivugaho ku mantere yawe irakenewe ese uravuga aho iki pasiteri muzima ufata mu mashati umupolisi se ubwo ubwo abakristo bo bigenda bite bamubona gute bamufata gute basenga umubona gusenga umwami Yesu bimeze bite so ni mwebwe rwo kugira komantere mu bishyiraho ndabakunda ntimujye kure mugoma nanjye ku mwacu wa YouTube Isanzure TV turi kumwe reka tugushimire ukomeje kuba natwe kuri Isanzure TV YouTube channel yacu kandi yanyu turageza amakuru ibivugwa haba mu Rwanda no hanze yarwo twibanda ku ngeri zitandukanye z'amakuru atandukanye ko tukabageza amakuru abadasanzwe rero tudatize inshuti yanjye mbafitiye agakuru kari guca ibintu hano mu mujyi wa Kigali mu by'ukuri n'ibintu bitabaho umupasiteri afashe mu mashati umupolisi biteye ubwoba pasiteri rwose urahangaha harasekeje vrema tubari mu karere ka Kicukiro rero tukakubwira ngo nimba utarakora subscribe uri murahomba rwose amakuru nk'aya ngaya utakurahanda rero n'umuyobozi w'itorero Amazing Grace yatawe muri yombi akurikiranyweho gushaka gufata mu mashati umupolisi ubwo itsinda rishinzwe kugenzura insengero ryari rigiye kumubaza
wamuhaye uburenganzira bwo guteranyiriza abakirisitu mu rusengero rutujuje ibisabwa. Bamwe rero mu batuye mu murenge wa Kanombe batanze amakuru ko zimwe mu nsengero zari zafunzwe kubera kutuzuza ibisabwa zongeye zigafungurwa, urusaku rwazo rukaba rwababuzaga amahwemo. Rero kuri iki cyumweru tariki ya 24 z'ukwa gatatu, itsinda rishinzwe kugenzura insengero ririmo n'abashinzwe umutekano ryagiye kwikorera ubugenzuzi risanga itorero ryitwa Amazing Grace rikorera mu Rubirizi ryarihaye uburenganzira bwo kongera gufungura. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali yitwa CIP Goretti Umutesi yavuze ko umuyobozi w'iri torero witwa Rwayitare Patrick yarwanyije inzego zishinzwe umutekano. Mu magambo ye yagize ati bamubajije wamuhaye uburenganzira bwo gufungura, aho gusubiza ahita afata mu mashati umupolisi yarwanyije inzego zishinzwe umutekano ahita atabwa muri yombi ubafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kanombe. Sayipiro Umutesi yakomeje avuga ko ibyo uyu mupasiteri yakoze ari ukwigomeka. Ati yigometse ku buyobozi kuko yarenze ku mabwiriza yatanzwe n'umujyi wa Kigali, arangije agerekaho no kurwanya inzego zishinzwe umutekano. Yakomeje agira inama abapasiteri bafite insengero zafunzwe kuzuza ibisabwa bakabimenyesha itsinda rishinzwe ubugenzuzi rikajya kureba ko ibyo byasabwe babyujuje bagafungurirwa, ariko ko uziha uburenganzira bwo gufungura nta kabuza azabihanirwa. Mu mpera z'ukwezi kwa Gashyantare ni mu kwa 2018 nibwo ubuyobozi bwafashe icyemezo cyo gufunga insengero zitujuje ibisabwa ku ikubitiro mu mujyi wa Kigali hafunzwe izigera kuri 714. Mu nsengero zafunzwe harimo izo ubuyobozi bwasanze zikorera mu kajagari, izikorera mu mazu yo guturwamo, iziri hagati mu ngo z'abaturage zidafite ubwiherero, izitagira aho guparika imodoka n'ibindi byinshi. Ngira ngo ibyo twagiye tubibagezaho. Rero uyu mupasiteri yatawe muri yombi ari kurwanya inzego z'umutekano biteye ubwoba. Ni ibintu bitangaje frema, ni ibintu bitangaje rwose. Aho umupasiteri yiha gufata mu mashati umupolisi ntabwo byari byoroshye. Niwe muguma nangira ku mwacu wa YouTube ni Isanzure TV, urabona ko mbagezaho amakuru ma mutakura handi. Amakuru yanjye nakagaruka, weho kanda subscribe niba utarabikora. Ndaje mu kanya nkugezaho indi nkuru nayo rwose, uraza guseka wihirike. Ibintu mba mbafitiye ntibisanzwe. Yawana turi kumwe rero inshuti zanjye, ndabakunda, ntimukantenguhe rwose. Urumva uyu mupasiteri arasekeje, ngira ngo nawe wagira icyo ubivuga ku mantere yawe irakenewe. Mbese urabivuga aho iki pasiteri muzima ufata mu mashati umupolisi, si ubwo ubwo abakristo bo bigenda bite? Bamubona gute? Bamufata gute? Basenga aho mubona gusenga umwami Yesu bimeze bite? So ni mwebwe rwo kugira komantere mubishyiraho. Ndabakunda, ntimujye kure, mugumane nanjye ku mwacu wa YouTube Isanzure TV, turi kumwe.